ako munara kuzi ahura kuyamagabo uza magambo twa twarumvisha hera mu myaka urugero nka 13 n'5 njewe abagabo bakubwira yesu wanje numvisha magambo we nzakujyana mu ndege nzagutuza mu kwezi nzagutuza mu nyenyere inzubamo inzu ntago zigera kodesha muri Kigali ndakubakira byose warabibwiwe adata cyane ntago nzi ko nzagira mba mu nzu y'ubukode rekaje cyangwa narinzi ko ni nayibamo nzaba fite abantu nyine bayinyishurira ntigora barakubeshye ariko shaho barabeshye none nagira ngo shafra ntungire ko rero ubu asefra nta mugabo urambonera ubundi harya waje kuri iyi televiziyo uri ku isoko ntago nari mbizi wabonaga ko nari muri wagira gye nabanje kugira ngo hari umuntu wararanye nawe akwima amafaranga yitike ni gye nari niko nabibonaga nuko natinye ku rugo amenga nje narakubwiye ako vintu kajya yibagirwa nakubwiye ngo no numugabo ubona nawe ubona ibyivuze yaba afite gahunda nzima atari babandi bazanye barimo barabyumva ufite gahunda ninde ati nabazanya ba mama dara murabe mu byumva uyu nguye azabakura amenya ya mare uramu byumva wese uzanza naho ibintu byo kumbwira ubusa nta kintu wowe uhereza amafaranga mpereza amafaranga mbere y'uko ufuka pasi wadi mvuze yes wowe eregura nanze wowe nabyo no gujyo nyemera uze jambo rigeretse kuri ayo mafaranga ukuntu umuntu aryumva ndayibabwiye ariko mva ngo abiti uhita wikiriza vuba hayi uhita uvuga hayi Ndaburye rega niba ugiye ku muhungu kamara y'iminsi itatu Ako n'ubundi haba habura valizi waba waragiye n'iy'ibibura pe Mbese nimba ugiye ku muhungu ugiye wenda urugero ku cyumweru cyangwa se aka dufate kwa gatanu ugiye kwa gatanu ugumyeyo kwa gatandatu ku cyumweru ku wa mbere uriyo kwa kabiri wenda ukavuga uti shaka kwa gatatu kantahe wewe ibaze iyo misiyo sumaze none se ubukwa bivuye ubutahukanye shaka n'ubundi uba wahukanye This is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro ni lifestyle ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni vidi frank ushobora no kunyita boni lucky icyo wakumva wifuza cyose kunyita ntacyo bitwaye kuri ayo mazina abiri ariko bahaye ikaze rero abatuye mu gihugu cy'u Rwanda mwese ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV abari hanze y'igihugu kaduhere muri Kuwait mfite inshuti zanjye zihari inshuti y'inkora mutima cyane cyane Charles wa Charles amakuri yawe bro umeze fresh katujye muri Canada turabasuhuje mwese abari muri Canada wikaze kuri Rwanda Paparazzi TV Angelique muri Amerika ndetse muri Amerika tukanasuhuza mama pastel ndetse n'umugabo we mwese tubahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV mu Bubiligi mu Bufaransa n'ahandi mwese abadukurikira ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV mwamubonye ntabwo mwarimo muherutse uyu ndabizi ko mutarimo muherutse niwe tugiye kuba turi kumwe nawe mu kiganiro mwamubonye ari kuri free share z'ubugome mwamubonye ni mishu wa mishu turi kumwe mu kiganiro cy'uyu munsi telefone yawe wayishyira muri vibration nta kibazo ariko njyewe ntaramwakira aho ngaho ndakwibutsa ko twicaye kuri Zebra Hotel niho turi ni naho Mishu yaje ngo tuganirire uyu munsi ndabizi mwarimo mukumbuye mwarimo maze iminsi myinshi mutamubona niwe turi kumwe nawe uyu munsi mu kiganiro Mishu amakuru Meze neza. Urakomeye. No mushari wari uguhamagaye mufitanye gahunda. Oya. Ninde wari uguhamagaye. Sister wanjye. Sister. Yari kubaza iyo wagiye. Yari kumbaza aho nagiye burandabiza arashaka dusangire Pasika newe ni Pasika uno munsi. Okay. Hadi umunsi ni Pasika gye byaranjabutse. Mba nta nibuka nuko iminsi simba nzi ngo ni Pasika cyangwa siyo. Rero nawe ndakwifurije Pasika n'abandi bose bayagezeho
mwese pasika nziza abadukurikiranye. We kutifurije abantu pasika. Nanjye ndayibifurije mwese mukurikirana. Lifestyle yes. TV. Misho, amakuru y'iminsi. Ni mese. Urakomeye. Witeka kurinze neza. Missi itambutse mu cyumweru gishize twari turi mu cyunamo wagiye kwibuka abantu urabizi nyine mu midugudu tuba dutuyemo haba harimo kwibuka rero nagiye agashya rero tuzaniye uyu munsi nakantu mpora mbona utuntu twinshi uba wagiyemo ndabibona kuri masitati yawe ya ntuza ya WhatsApp ndagenda gukurikirana mba niho ndagufollowinga urumva ndeba utuntu wagiye kuryoherezamo weekend rero yagenze gutya weekend ni sawa nta kibazo mbese ibintu byose ni amahoro usibye ntabwo wajya haburamo utubazo mu buzima busanzwe ariko ni amahoro abaguhaye amarinye bose warayitabiriye cyangwa amwe yarakunaniye aga covid uratangiza covid amarinye koko ayahehese yahe amarinye abantu babaguhaye usara umukobwa ari umukobwa mwiza nkawe uje ubura amarinye muri weekend babayamaye yose sura ya managing ntabwo habi managing amaye ujya aho wumva nyine nagiye aho numva hambangukiye numva nshaka uba ari huke abatara kubonye rero bo ubu nta muhari mwagiranye ahubwo ugiye kuba neza narababwiye ko nari ndyamye abandi bajya babeshya iyo babahaye gahunda ari abantu benshi babahaye kuza mbega bakababwira bati uze kuza dusangira akantu cyangwa se uze tumperekeza ahantu iyo bavuze iyo umuntu abuze yabuze umwanya cyangwa se kubera ko abakobwa mugira amarinye menshi y'abantu baba batumiye hariho uvuga ngo ubu sindi i Kigali hari uvuga ngo yewe wagira ngo ndi Kampala hari uvuga ngo ubu tuvugana ndi Rusumo Nyarutarama cyangwa hehe hano Nyamirambo wewe wabeshya iki ako ubundi busanzwe njye nta nubwo nkunda kubeshya cyane utabeshye imvura yagwa umunsi wose nihita sinago bizi ko najya mbeshya urabeshya ni wowe wambere unshinjije bantu mukurikiranye iki kiganiro niba hari umuntu ufite nomero ya Misho muzamuhamagare mwumve ari free ari wenyine mwumve ukuntu abita noneho uzongera umuhamagare yicaranye n'umuntu umubundikiye aho noneho muzumva ukuntu azavugaubundiki akozi nyine wenda kubeshya ntabwo bijya bibura ntabwo umuntu yavuga ngo ntagabeshe ijana ku ijana ariko akenshi cyane ntabwo nkunda kubeshya kandi ni ukuri ntagukunda kubeshya ubwo ni bampaye plot yawe nkumva kuri njye ni udufu ntayo nshaka ndakubwira ati wapi kabisa nyine nkavuga ariko wenda ntabwo wahita umukebera uhita umubwira direct ngo gaproti kangira iki ntabwo ndi bukaze uhita nyine mpita nshaka ukundi kuntu mbivuga uhuza mbega muri make uhuza gahunda wa wundi wagutanze niyakugumanye ubura wa wundi ushaka ubundi buryo umubwira anamubwira burya ko warwaye mu nda ako fi barakubeshye benshi ntabwo bishe oya njyewe biragoye kumbeshya kuko ibyo muvuga byose ngiye byinshi mba mbizi none se ko mbizi ko ari umukobwa ukubwira ngo nkeneye amayinite akakubwira ngo nkeneye amayinite ngo wanguriye amayinite koko ko ariyo mpamvu mba ntanaguhamagaye ukamukubita amayinite ya bibiri cyangwa igihumbi none ayo mayinite akaza no gushira atigeze anaguhamagara ayawe na mesaje akarangi ubwo rero urumva utuntu twinshi mba ntuzi uri umusaza mu gakino mba nakubeshya cyane wewe noneho ndumva nta kintu cyo kukubeshya nabona ari nkawe mvuze ngo ngiye kukubeshya cyane nta kintu nabona ndumva byose warabiciyemo njyewe natuzi utuntu twinshi cyane ariko no ntabwo nkunda kubeshya iyo mbona ubwo ngubwo bitari buhure ndakubwira nti
harutundi tugahunda mfite si babihagije se si jambo rimwe yes aha nimisho turi kuganira nawe mwibuke ubwo mureba ha ukuntu asa kuri kamera muramubona n'icyuki no umukinnyi wa filime muri filime aractinga bigatinda ariko aho umuganishije no kuganira murabyumva mu biganiro byinshi mwagiye mubonamo bitandukanye kuri banda paparazzi tv yaratwikaga agatwika kimanukira miko niwe nanone n'uyu munsi niyo mpamvu namutumiye narimbizi ko mu mukumbuye hari umuntu witwa Joseph ashobora kuba niba ntibeshya ari muri Sudan hari n'ubundi uri muri Zambia bambwiye bati uzagarure mishuvu ba turamukumbiye ati cyagiye hehe abo nabakunzi ba Shafran umbwire ko rero ngo asefran nta mugabo urambonera ubundi eh harya waje kuri televiziyo uri ku isoko ntabwo nari mbize kwari uri ku isoko ega nimukandenga nje narakubwiye ako vintu kajya bibagira nakubwiye ngo n'uwo n'umugabo ubona nawe ubona ibyibuze yaba afite gahunda nzima atari ba bandi bazanye barimo barabyumva ufite gahunda ninde ibi ni ubyivugiye sibyewe ufite gahunda ninde akaza kitangaza kuri televiziyo ariko misho ikiganiro cy'ubushize ko twaganiriye nkaba nkwibwi nka kwibwirira ntiwazakunze gihe Nubyibuke icyo iyo nomero y'icyo kiganiro n'uyizi nyikubwiye kabiri ibiganiro bibiri vi umbwira ngo ngese ngo ase twikundanira cyabi nago giye kundwaza umutwe muri Kigali nka Rero ubutekereza ko ari gitaza utawurwaza iyo uza mu kiganiro uvuga ngo abagabo ngo ngukeneye abagabo nanjye ubona ndawo nta umbaza ngo bataje ryari wageze ute kandi eba kuri kamera nk'umuntu uri kukureye baravuga ati ati vidi ari kwirangara oya uva vi cyangwa nta muhanuzi wemerwa iwabo urishakira abandi dishakira abazanya bama madara murabe mubyumva uyu nguye azabakura amenya ya mare murabe mubyumva wowe ugiye kuzajya umereza igihumbi ngo ugure amayinite kandi nacyo nkakivugira nacyo nkakivugira ngumva nguze kunyandikira message nka 50 no munsi ngo nutabikora ndamenya ko ngo woherereje abandi message menshi ibyo byose bibaho tubatumiye aha turi mu kiganiro cyiza lifestyle cy'ibintu bisanzwe utuntu n'utundi turimo twiganirira na Mishu Nsuhuje abakobwa mutirana imyenda mwese mugatirana unyewe mukatirana na suve cyangwa se n'amasutiye n'amapantaro ugasangwa babakobwa abo bakobwa niwe ndi gusuhuza ndaje nsuhuze n'abandi mu kiganiro cyacu none abo bakobwa bameze uko aho waraje imyenda yawe wasize imyenda yawe jo kuyitirura ni ikindi kibazo kajya kwa Rine na ukazikura indi ndabakomeje cyane nongere nsuhuze rero n'aba bakobwa nimvuga abafiye mere ntiwiyumvemo ntiwiyumvemo ni kubasuhuza babandi babarihaye baba mu mapatimenti rimwe na rimwe banatira n'imodoka bagaparika mu mapatimenti ubwo abo tuvuga turabazi turabasuhuje kandi turanabakunda bagarika aho ngaho mbega bakaba rimwe na rimwe bibereye kumwe n'ababebe babo aho ngaho nyine kujya kubareba no kubagira icyo ubabaza ugomba kuba witwaje 300,000 cyangwa 200,000 kuko iyo agiye gusaba ntabwo usaba miti y'10,000 agusaba iya menshi namwe ndabasuhuje tukira aho ngaho kuri ibyo by'abafiye mere ibyo buriya bubahwe bose aho bari pe duhereye kuri mama Shadibu ya bubahwe dukomereze no ku bandi umva nkubwire rwose vi ni ukuri si ukukubeshya abafiye mere twirengagize wenda ibindi byose uhise utekereza ariko ndabubaha ngenda ntabwo nanjye nabasuhuje ntabwo nabaciye amazi nabasuhuje ndabaha n'abana beza hari uwambwiye hari uwambwiye muri comment z'ibiganiro ntavuze ngo ko tujya tubona abandi basuhuza abantu b'inshuti zabo bagasuhuza ko ntarabona ufata umwanya ngo usuhuze abafiye mere ngo usuhuze ngo usuhuze n'abakobwa bafite utu tugeso ngo bameze uku n'uku ndavuga nti oke ntako kantu mumbwiye karavugika aho nanjye ndabubaha kandi ndanabemera barwana intambara nyinshi zo kurera
batari kumwe n'abase babana ubwo ni ubutwari cyane cyane mujye munazerega muze muduhe baduhe n'ubiganiro baze batuganirize batubwire ubuzima baduhe ubuhamya Aragavi usibye nubwo buhamya ubundi se ninde muntu utabizi ikintu ba struggling umufiye meri ahava akagira arasuragoringa urumva nawe ibaza umuntu uba waremeye akabyara umwana ntakore swap uzama swap ari hanze anga abantu abakobwa birirwa bakora nano ugasanga umukobwa ari kukwibwirishwa muri nk'ahantu wenda waramuganiriye umubwira kuri fiye meri abandi wenda muri kumwe ntibabizi akagateramo agatangira ngo kutashye karese ugiye kureba abana cyangwa ugiye kureba umwana ari ndukubaza ari agakobwa kari kubikubaza ugasanga umukobwa arashyanutse warabimuganirije bucece wenda kubibwira yese nago wahisha abana ntago wahisha abana ariko hari ibi ntusu wagenda ubivuga kugira ngo bigende gute bagufashe kurera uricecekera ukajya mu rubyiruko rugenzi rwawe ugiye muri kwisangirira wavuga uti ndatashye umukobwa agatangira uratashye ugiye kureba abana aha twebwe turaguma twinjoyinga nyine wowe se ko wabyaye ukumva guteje abantu ntibazagufasha kurera misho ukiraho kandi yakoze amaswap menshi we nono bret yakoze amaswap amaze gukuramo wenda nk'eshanu cyangwa icumi wowe wenda ubyaye babiri nta nimwe wigeze ukuramo nta niyo watekereje gukuramo wowe urabafite abo bana ariko akakuraburiza akakuraburiza yanagusuzugura yanakomefiesa ego misho ubwo umuntu kuvuga ngo usanze abana umwari muri kumwe igisebo kirimo ibije gute yosije muri kunywa uri kumva mwabyinnye sinakubwira mwabyinnye mwasunze mwagize gute aratangiye uritahiye wenda wowe uri kumva wenda zanagufasha urashaka kwigendera karuta araburije warangiza si wigendeye agatangira uragiye umva hawe siko wabyaye ufite abana urabasanze cyangwa se ufite umwana umwana se wari wamusize utabizi abashaka kukuraburiza just yagusuzugura ashaka ariko nta nirabugewe mbona ririmo kuvuga ngo umuntu afite umwana je numva ntaraburirimo umva ntaraburirimo wenda reka twe kubivuga gutyo abana ni umugisha n'abajya babaswapa bagakuramo imana izabahana ariko reka nkubwire nimba warabimubwiye ntabwo wabimubwire muri ntabwo wakoze publicity ntabwo wigeze ubimubwira muri iyo public yego urumva mu rubyiruko bazi kuri n'umukobwa wenda bari kwiteretera aratangira arazanye ngo ngo ibiki hari umugati bari buguhese ngo ubashyire cyo koze uhari bari buwumereze nk'abashyire nanjye nababwira ati ufite abana batanu ese reka nkubaze sibye ubivuze sibye kukubwiye mubizane ubundi iyo bari kugutereta umuntu uri kugutereta uramutse umubwiye ko ufite abana babiri cyangwa umwe akagukunda n'ubundi abizi ikibazo kiba kiri he reka rero nkubwire aho ngaho cyangwa arisubiye oya urabanza ukareba ibintu aho birimo no guca ese umuntu yaba atangiye kugutereta wenda mumaranye iminsi itatu ugatangira kumubwira ngo ufite abana kubera oya urabanza ukamwihorera kumva urabanza ukamwihorera ukabanza ukanareba icyo ashaka wenda hari ubwo yaba ari wawundi ushaka kwikubitira akigendera none urajya kumubwira ko ufite abana hari ubwo azaguhereza n'igihumbi ngo bagurire na bombo cyangwa iki uramwihorera kumva wamara kubona ko byibuze hashize icyumweru bibiri uri kubona ukuntu mumeranye hashize nk'ukwezi wenda uri kumureba uko yaje atarimo guhinduka ugaho ukavuga uti rero kamubwira layifu yanjye wahita umubwira ngo narabyaye ngo nimba warabyaye warakoze mu yandi magambo ntabwo ibyo bintu bikunda kubimisha isoko cyangwa bikasoko cyave ubinonesha umutwe ve ntago ari ukwimisha isoko kuko nawe ukeneye rya soko ngo rikugumeho abo bana nawe wabakora wari kuzakora zandi uko abandi cyangwa ukanabajyana no mubanye ngo mubambe mu mutara cyangwa se zahuye cyangwa umusanga ariko njye niyo baba bari muri Amerika abana banjye bafite rwose mfite abana wenda mfite abana banjye batatu cyangwa batanu nanga se babiri abari bo bose
Shaman, no kuri ntago nabahisha. Ntago wabahisha. Si nabahisha. Waba umva uri fieri yawe. Mba numva ndi fieri cyane cyane rwose. Njewe na keshi na keshi. Iyo wenda urugero najyaga nshiramo agacupa ntarakizwa. Urakanywa reka kubeshya abanyarwanda hano. Akofi urakanywa reka kubeshya abantu. Ntago nziheruka. Ariko nziheruka. Oya ahubwo ubanza muri no minsi warabuze abagabo bazikugurira. Kuko ndabizi n'abakobwa ntimujya mwigurira inzoga mu kabari barabagurira. Vidika nkuhe noneho kuri kurambura. Eh tuvuge reality show. Subizi ko ntajya se mfusha. Nta mukobwa wigurira inzoga mu kabari. Nanjye sinayigura. Sinanagura n'icupiri rimwe pe. Mu byumve bagabo. Urumva? Nese nabanjya kugura inzoga akibaze nuko Imana umuntu w'umukobwa yigurira inzoga. Kubera ikizi ko mufite imico mibi ndabura kujya kwigurira urukweto rwo kwambara ngo byo buza ngeza kuzimwa nkeye mpaka umbyewe ariko murumva guys urumva ikintu baduca madusuzuma oya numukobwa rwose ndabwamagaye ngwino dusangire ngiye gufata ya moto ngiye gufata ya taxi vatiri nkwishuriye unazo tunarikaho ngawe wicare ngo uraje utangire umwe nabyeye usiguriye none ubwo se byeri ubwo se byeri zigezwe inkumi kimwe n'amabyeri ni rike rike zana henisi umwana anyinyi kandi gicere uri bunshirire yes gicere kikise muraba muraba cyo umugayo hehe se nabuza abamumagara No kuvuga iyo naguhamagaye abari abandi baraho bategereje. Uragira ngo mbivuge. Ndajya mbivuge cyawe. Mbabarira. Muvuge ibyanjye. Ndabizi ibyanjye ushaka kuvuga ni ibiki. Ni ibiki se nakujyanye muri free zone tukagenda tugasanya nakugurira ibiti. Vidi yanguriye ibiti bingana nk'ukuntu ngana gutya. Warambwiraga urashaka inyama. Ndakubwira ni rero Ha jewe mbifurapfura hano turi arahende akwa vidi reka tugende free zone akwa vidi reba na ugurira ibiti ura nyine umva ibintu wankoreye ibiti ni gikomo eh hari eh je ko narindi kukimwa ni gikomo je ko narindi kukimwa je ko narindi kukimwa jewe cyantwaye iki sina maze habayo ni gikoma bashira mutanga wizi ni wacyumvise waje kiri mu rusenda ndagaba ako kiba cyo ryoshye niba bashira wajya hari irindi bantu eh je ubushobozi bwanje nubwo nawe buri mwabantu mwumva murebe iki kiganiro niba uri umukobwa ushaka ko ngusohoka uzaze tujyane muri free zone unyandikira umwiru uti nsohokana muri free zone uzanjyana mu gisimenti habi bihenda ntabyo nzagura epa batato ako bwo koko wananirwa kugura icupa rya wenda urugero rya mitsingi cyangwa se Heineken cyangwa se niki igihumbi koko ariko reka nkubwire ukangura nka duta ni bihumbi bitanu umuntu yishe mashikira mimi mishu reka nkubwire je sinkunda kwirarira urumva Jewe nsohokana umuntu aho nshoboye kuza kumugurira ibyo kurya. None jewe nguhamagara igisementi inzoga zawe zigura icupa rimwe rigura bibiri n'unywe eshatu bitandatu n'ujya kurya cya giti wariye Nyamirambo. Abasore bagira imibare ntibazagushobora. Igiti cy'Inyamirambo kigura igihumbi. Ibyo mu byariya bigura ibihumbi bibiri. Ngo misho kandi ngo ngira ngo tujye kunywa igikoma yego sha lifestyle nziza ya dawe noneho jyewe erega abahungu namwe mwiyemera cyane ndabakomeje ndanabasuhuje mwanatangiye nsuhuza abahungu abakobwa noneho namwe reka mbasuhuze ndabakomeje mwa bahungu mwe mwirarira ku bakobwa mukabizeza ibyo mutari bubahe mukabamwe mukamenya ko nkamisha dafite akazi ukamubwira uti ngwino tuganire nyamara nakubonera akazi mukazi urimo kumushaka umuteretera ahubwo ubanje kumubwira yuko yashobora no kukubwira ibibazo ukajya ubikemura ndaje mbamenera umuceri ndabakomeje ndanabasuhuje ubwo bugeso mufite mujye murasa ku ntego muvuge uti urebe nka cyamisho nk'icyo ukuntu gisa ukibwira uti nyamara twakwinyense burasha nawe nkakugirira neza nanjye nawe ukazangirira neza mureke guca hirya ntabwo ibyo bintu babikora ndabeshya ngo nakugirira neza nawe ukazangirira neza ntabwo mishu nta muntu nta muhungu ujya uguhamagara akakubwira ngo ati ngo rero tugirirane neza ngoya ngwino njye kukwereka akazi abakobwa muri kureba iki kiganiro n'abasore muri kureba icyo kiganiro ndashaka mu nyomoze muri comment
akaguhamagara akakubwira ati yamenye ko udafite akazi none yarakubwira ati uzaze nkurangira akazi akirirwa uyu munsi mwaganiriye ako kazi nta kuwabonye yakubeshye nejo arongeye araguhamagaye ka kazi gatangiye kuzamo teletasiyo noneho nyuma ukazisaba kubera akazi kuri umushomeri wakuboneye umwanya atangiye guhamagara mu rugo mutangiye kugira gutya muvuye murana hahanye da murana ryamanye muri yakantu ka kazi nakuzapfubonye nakuzabona ibyo bintu ntabwo ziko bihari ko mubikora ko babikora mwabahungu ndabakomeje vika nkubwiye ne wakabaye ubivuga uko muhura na rega si nabahungu gusa uri kwibasiranga abahungu hari nabagabo n'abapapa haba papa araguhamagara simbi basiye nabo yenda twajyaga kubajyaho okay aba papa na nabasore basige wajya nurungano kuko bose bakubwira bimwe ugasanga umuntu agutesheje igihe araguhamagaye ngwino tuganire ku byakazi bigufitiye akamaro wajyayo ugasanga atangiye kugukora nka gutyo ukibaza se ahangane niho niyo se bivuge gutera aho kuko akazi ahangaha niho muzakorera kujyana mu cyumba ngahibaze nawe umuntu yaguhamagaye ngo ajye kuguha akazi atangiye kubwira ngo mugate mu cyumba se niho mugiye gukorera akazi cetse nimba ako kazi kaba gatandukanye nabyo byashoboka buri ubuzi ni bwinshi ariko abakwiriye kuguhamagara yabanje kugusobanurira ako kazi mugiye gukora cyangwa se erega n'abantu babari bakuru akanakubwira ati yewe mishu bitewe n'ukuntu mbona uri cyiza ndashaka uzanyihereho nanjye nimbona akazi nzagira gute nzakaguha burya niwe nzabanza kugaha mbere nago ngahita kubwira ngo abikubwiye se byakwica iki baca hirya hino oya ni urugero akazi abikubwiye byakwica iki ntabwo mbizi nakubwira ubusa ari jyewe nkakubwira ni mishu yewe nzagushakira akazi ariko bitewe n'ukuntu nari maze igihe nkubona ndakwikundira uzaza ubanza unyihe ukinyihereho ntiwanangirira impuhwe bitewe n'uko nakubwije ukuri kake ntiwamaze wanama kuruta kukubeshya nubundi ngiye mu buzima ngiye nkunda umuntu urasa ku ngingo tu agahita mbwira ikintu mana adaciye hirya no hino mana uyu muntu araza akakubwira ngo mva ngo ndagukunda kandi ntahaga gukunda tuve no mu bintu by'akazi ntahaga gukunda ni irari ryamwishe ryamuzunguje agahita akubwira ngo ndagukunda akubeshye afite target yamara kugera rwose ahashaka ntiwamenya n'aho arengeye kavuga se wa muntu yagiye he nk'akabyara iyi moto nayo irasakuza cyane noneho umuntu niyo akaba aragiye kandi haba hari na promesse zindi aba yarakubeshye promesse zirenze bikagenda kubwira bizagenda gutya ahubwo ejo bundi nzaba nateye ivi tugiye kubana ariko ngo abagabo iyo batangiye kukubwira ngo ntibagitereta bavuga ko mugiye kubana ngo iyo babivuze ngo ahubwo murabimba ngo basigaye banga kubivuga ngo ntibabivuge ahubwo bakakwizeza ko bazagukorera igitangaza hari ibintu ngo bijya biba umukobwa akihagarara hati wapi sinzaguhereza mpaka tubanye noneho nyine ugahita avuga ati urakara akana wasanga kitonda ari n'agasugi isugi noneho mwagera mu rugo neza ukajyaho n'inyogokuru we kavuga uti nk'ubwo nk'uyu mwana w'umugore ngiye gukura yazira mwana igihe kanyumiye tukataraza ngo abatipe ngo bahita bagira umujinya igihe kahereye kanga gutwara ibyo nabyo twarabimenye ngo impamvu bimana bakunda kwimana ngo baba bari kwanga yuko bahungu baza gusanga mbega nyine ari nk'abagore ntaho batandukane ngo akamwisubirana agahitamo kwifata ngo bizarangire yageze mu nzu yanasezeranye kandi ngo abakobwa mumeze uko ngo mukunda isezerano kubi ngo nta nubwo yakujyana amaze ngo mumeze uko kandi vi mvuze muri rusange mbwiye aba bari kureba ikiganiro ntabwo ari wowe njye ndikubwira abari kureba ikiganiro ngo bahagarara ku isezerano banashwana agatinyuka akabwira umugabo ati
twasezeranye uvanga mutungo dupasura ndo ntera hejuru turapasura babandi babandi bakugaraguje gato ako buri muntu wese akunda isezerano ndibaza namuko gutari kuba harimo abatari konda bashaka kubaho gutari nashaka nyine kumwumvikana mukajya kubana kandi ni nabyo byiza ubu ngubu cyane mama ugomba gusezerana mwana uziko yutasezeranye ari kuburi nk'indaya nubundi eh mwese mushaka gusezerana muba mufita ngahe y'ubukwe na n'umugabo afita ngahe eh reka mwo kureba ngabagabo bakamara ufita ngahe ubitse ugomba guheraho ukora ubukwe na wazanaye ozi ariko mwebwe ako kuva na kera na karubundi nuko mubyirengagiza umukobwa arakubwira ngo urumva ngo rwose ngo shiri ngo nyoherereza ngo ndi 1000 ukiciragura aho urikumva kuko ngo abakobwa b'ubukobwa bubu none se kuva na kera no mu mateka iyo tujya tukumva mateka ki ibyo kari byanyu bya abagabo niba bagiraga uruhare sibyo akubanza ako video ufite umukobwa mukundana wese ubu wumva ushaka ko kumugiraho uruhare nase uba wifuza ajya agucitinga ajya kubikura hige kana ufite ubushobozi bwo kubimuha hari ubushobora guha adafite akazi adafite naho yakura ariko kuki wagira ngo noneho nufite hakura kuki yumva ko umuhungu yamuha none se ubugomba kumuha kubera iki ubugomba kumuha nayakorera nawe akayabyimbamo ariko nawe umva ndagapfa mwese ubwo urumva mutadukumpira mu buniya oya ako video kankubwire rero sibyo buranje ukuntu mbibona harimo wenda n'abakobwa bafite ako kagesu sibyo nubwo yaba yahembwe wenda urugero 200,000 atanabimuhaye uwo munsi akabwira icupa uminzo akabwira sheri ngo akenshi na kenshi abo basheri baba bazi igihe ahembera baba bahemberwa nyine wenda bazi babiziranyeho ariko umukobwa kubera ka kageso niyo yabagiye gutega moto akabwira ngo uranyishyurira moto kandi afite amafaranga kandi afite amafaranga reka nkubwize ukuri ukuntu nkunda kuba so nkubwire ngo independent niba nkubwira gute ukuntu nkunda kwigira kwa sha nyafite ngiye mfite amafaranga nta muntu wajya ntegera nanjye sinajya ahantu numva ari ukwangiza ntajya njya ahantu numva ntari buri regret ko mvuga ngo nyine nicuze mvuge ngo ese ubwo kaya amafaranga nayishiririye iki moto nyine mbabare yes ibaze sheri wanjye najya kumusura kuko nkamwanga ngo negera kandi nyafite abenshi barabikora ariko jyewe kugeza ubu nyine iyo uvuze nk'uko nguko mpita numva abakobwa yaba ari umukobwa niyo yaba akora muri banki niyo yaba ari umucuruzi niyo yaba agira gute ariko azi ngo afite umuhungu bari kumwe gukunda ahora yumva ko umuhungu ari we wamuha eba ari we wamuha ari we wamuha buri kintu ni ingeso rega buri muntu wese agira ingeso none se si hari abantu biba kubera ashonje kubera yabuze uko agira hari n'umuntu wiba atabuze uko agira ibi narabifite ariko kakageswa mushimashima mu mutwe ese misho wari wakundana n'umuhungu mukundana akakubwira ati yenda azi kufita amafaranga akakubwira ati nguriza amafaranga nk'10,000 cyangwa 20 cyangwa 30 nzayagusubiza ayo mafaranga iyo yahaye umuhungu arayagusubiza cyangwa ajyanira rimwe hari impamvu mbikora usibye n'umuhungu se n'umukobwa we yakugushije arayagusubiza ntabwo bajya basubizanya amafaranga iyo mwabwiranye ngo murakundana kugira ngo azajye kugusubiza ariko harimo ngo ababikora ariko njyewe njye si njye no kukubeshya njye rwose njye n'umuhungu wasaba amafaranga mbarumva twita tunangana kubera iki se uzi ikintu nagukorera ufite akazi urakora yenda nawe yarakoraga ubu yashomere afite ikibazo cy'50,000 kandi arabizi neza ufite amafaranga 600,000 kuri konti reka nkubwire namufashe pe nabikora wamufashe umugurije cyangwa wamubwiye uti ndakuremeye reka nkubwire nanamuremera pe reka biterwa n'ukuntu umuntu umubanye hari igihe nawe wenda utari ugafite akagufasha sibyo wibuka ibyo byose ukavuga uti senge yamfashaga yarambyaye ukavuga rero rwari urukundo yakoreraga nanjye reka ndukorere ikibazo ahubwo twebwe bisa nabi bigaragara nabi iyo wahaye umuhungu amafaranga ashobora no kugutekereza ukuntu ashobora no kwiyumvisha ashobora no gutekereza ati iriya bebi yaransariye
iyaransariye yarasaza umuntu mereza n'amafaranga usika biganira no mubandi rekagenda yi ariko umwe nabandi batipa akavuga ati ariko ko na ura yampa koko ngo nange mbibone nyabivire no wamereza amafaranga wowe waranyibwiriye mu kiganiro cy'ubushize ko ari umugabo waguteresa akakujyana hariya kuri Sentinel Park akaguha 300,000 ngo ukababazwa nuko yagiye utamuhaye yesu video yewe mvugumene umuceri ibintu tuba twaraganiriye mamyi venye numva yes ibyo bintu byabaye ariko hashize igihe hashize igihe pe hashize amaraca atatu urayita makeya misho ayo ngaza wenda cyana yibuka nduma nshaka uwundi wayamu wayagu hakuye ibintu ubukeneye genuye ndanuko mba ndi kukureba ha ibintu ukeneye buhari umugabo wabyipevera akosumba akosefite nso ubona nkeneye nta birenze nta bya mirenge ubundi iyo urukundo ruhari ukundana n'umuntu naduke yamura turiya mukanezera sibyo ariko ni ubono nta rukundo nta rukundo ubona wowe zani ifaranga nasari kindi guko ko waba nese umuntu niba nabi ndi bintu mukangana akomisho ubukoko ukuntu nkubona ubu hari umuntu wapfa kukwi umuntu wapfa kugutereta yenda kaza cheka bamaze gusinda ukamuhaho noneho akagwa nk'ibihumbi bitanu kagenda wishimye ubwira abakunzi banjye ngiye konjya ngo inzoga n'abakunzi bawe abakunzi ba Rwanda Paparazzi rata na konjya ngo inzoga ntabwo zimwe nta nubwo ubona yuko uyu munsi ari kuri pasi kimana ni inzoga henesi ni inzoga eh ya simbizi kwera ko wine ni inzoga wine ni inzoga amarura ni inzoga ibyo byose ni inzoga amarura aranasinda nibyo nywa Je nibyo. Bwo rero birasindisha. Nyine reka nari ndimo kukubaza. Umuntu akaguha ayo marura. Mukagenda. Ubu koko abyutse mu gitondo akagukubita gitano. Yara yakwicundaguraho. Wagenda wishimye cyangwa wagenda ubaba. Oya subunda nyicunde bahibiki. Barakube. Ngo bijo ubona warara umuhungu yakura wararana umugabo umuntu mu nzu. Neze ngendarana nawe kubera kinzararana n'umugabo tuzashakana. Iye no kuvuga ngiyo giye uragenda mugabo byo mukora gatatu. Urashaka kongura mama makuru. Ibyo bintu wagiye ubimbariza inyuma ya kamera ko. Ariko se ko tuba turi kuganira rwishimye tuba twivuga ibintu mu buzima busanzwe ibintu bibaho. Ibyo bintu ubugira ngo me namabanga. Yes. Yanje. Ko ntacyo uramira bamaze kuvuga ko nubundi ukeneye umugabo kandi umugabo nabo bakunda abantu bije kura bakavuga. Vidi ntago nyene uyu mugabo turarana ngo ni pafu pafu pafu. Oh, eh. Nyene umushamu. Mugabo. Ugushakana kuba ku rugo tukabyara hungu nako kandi ku rugo zarushoba eh yesu we uzarushoba vidi eh bibira bari ka mbere wanyu mustari wubaka eh urugo warushoba nese bastari sibubatse misho ko azi ko muri fiance ayishobora kwivamo ko nabonye ubudefugira kuko ashobora kuba uri kumwe na Sheruki igaragaza atagushira mu rugo Vidi nukanyikire nukuri ku Imana isoko kandi vidi uzatuma mpera kuziko vidi uza ari umugabo mbujire kugushaka ari umugabo mbujire kugushaka ese umugabo uri bwumve ngo mishungu sungu ngo washobora urugo kandi vidi barabizi ko turi inshuti tuziranye bashobora kumva bati baba ubukwe burapfuye umuranga arabyishe komvuze utu defo mfite hari ibindi mvuze ya ako defo mfite defo zanjye mfite nsukuru nazi managinga ewa nkazisinziriza ubwo sizizigere nibuka ko zari zinahari waba ko mbizi ko iyo watangiye kunywa twatuye gaba buze do koroshye utangira kureba icyoroje nyuma gati nkweto wari wambaye ko ibitakibasha guhagarara niyo mpamvu subundi wanze kungurira ubu hano kuri iyi hoteli ko kwi zebra ariko uteza urubwa amacupa inzoga amaze kunywa uteza urubwa ndere nimo byumve nimuzi ari kuneza urubwa ngashije inyota ah reka kubeshya reka kubeshya barabizi ko nagwikije inyota ahubwo gera ari impamvu nari ndi kukubaza niyo mpamvu nari nkubajije ndi serie ni ubu koko ubundi bwonye umugabo wabasha kubaka biri serie uri kubimbaza se ko covid biri serie Je ndabariza abantu bari hano bari. Tusuminga ko tutari imbere ya kamera. Musubize ukuri. Eh, nsubize ukuri. Ukuri kwanjye nakubaka pe. Kandi rukanakomera. Ukicara mu rugo gato. Tukazagira nabuze ukuri yes. Eh. Ubwo umugabo akubwiye ngo ibi bintu ibi n'ibi n'ibi simbishaka. Oya. Akakubatambuza kariyeri yanjye.
rwose anzanye byo kumbwira ngo reka ibi ngo reka ibi ntago nabyemera nange nje nje no gushakana n'umugabo nzashakana n'umugabo wemera kariyeri yanjye wemera ibyo nkora abikunde abikunde abaye atabikunda cyangwa babandaje ngo nago namushaka rwawe yes tambura genda genda uje guhura n'abatazifite tatuwaje ni iki tatuwaje iri mu mutima imbere hano yarinjiye nje no kuri ku Imana hari umuntu wanyanze pe ngwe he washyizeho tatu ryari umugabo yarakwanze kubera ati washyizeho tatu ryari tavuga nariko rero ni nayo urabona ni urakabona gatangira no kugasigiriza urabona ni ka love you mama nti nari ibintu sinzi tatu nini bi gatwaye iki ataha ubwo umunsi umwe yari yabonye ubwa kabiri abone yafite kukugwa ubwa mbere yari yasakuje abone ubwa kabiri abone ati no iriya yo kukibuno nayo yabonye yesu we nta tatu ufite kukibuno urayise we ya hejuru y'amata mese uragira ngo urajya ngo nteze abantu ko wayibonye wayibonye ujya he wayibonye ujya he nuza wambaye impenu ngere nuza wambaye impenu rakubyo ureba ikibuno cyane biba nuza wambaye ibintu hari giye wunama kireka ni mubuze ko hari giye wunama kinka hita mbona tatuwaje iri hano mu mugongo ibera abakobwa b'inzobe naye narayibonye Ugrashaka kumura mama gambi utabonye naye wabonye wipapira wipapira ubwo mugaba barazibonye izo ngizo ro umusheri yabonye abaranyanza randakariye ariko mfite nabandi bajye bazinkundira nta kibazo nyine ubundi umuntu yasohotse mu buzima bwawe aragenda ukagira ngo ari kuvuga ati abandi mbaho inzira ubwo njyewe umuntu umwe avuye mu buzima bwanjye ubwo mugahita hahita himena nka mirongo ingahe nkavuga ati so uyu muntu ne wari warababujije reka genda ngengera inshuti nyinshi ariko se uri inshuti yanjye iyo umwe mwakundanaga agiye haza igitero ariko ubuzi ko bishobora kuba atari kuri wowe bibaho gusa ni ku bakobwa bose reka ndakeka ari abakobwa bose kuko byonyine niyo abahungu bari kureba cyangwa abagabo bari kureba iki kiganiro barabizi uzarebe niyo washwanye gusa n'umuntu mukundana mugashwana aramutse atanze kwitaba bamuhamagara amatwi yameneka baba baraho ariko vidi attention hari ibintu nabonye sibyo hari nubwo uba ufite umukunzi wawe biri seriye mukundana mupresentana aho muri hose noneho akaba ari gutangira kubona abagusaba urukundo kandi utamufite nta n'uwo akubwiraga ngo biti nukubwira n'uwo kwikubitira ati nukubwira yari uwo kwikubitira ariko waba ufite sheri wawe mufitanye gahunda ukagira ngo bakigusha aba bakigusha ndabumva ba seresite ndabakomeje namwe barambere bakabiruka ndabakomeje ibyanyu tuzajya tubivugira hano ubu rero uzi ubundi ntego mfite 2022 yaratangiye igeze hagati turi mu kwa kane njye navuze ati ngo none nimbona umusheri biri ofishi uzi ntabwo nahindura simukadi kuko sinayihindura mbafite ibintu byinshi cyane n'umubona mbere yuko tuza kujya ku musozi n'umubona wihaye izihe condition kugira ngo uzamugumane yishimye kandi nawe ntuzongere gusenya nako nujyayo ntuzase mbabarire ibi ni ibikiro runzaniye oya ni kwa kundi umuntu aba areba umuntu akabona ko ibyo bintu wenda burya reka niba ugiye ku muhungu ukamara y'iminsi itatu n'ubundi haba habura valizi waba waragiye n'iy'ibibura pe mbese niba ugiye ku muhungu ugiye wenda urugero ku cyumweru cyangwa se dufate kwa gatanu ugiye kwa gatanu ugumyeyo kwa gatandatu ku cyumweru ku wa mbere uriyo kwa kabiri wenda ukavuga uti sha kwa gatatu kantahe wenda ibaze iyo minsi yose umaze none se ubu kwa bivuye butahukanye sha n'ubundi uba wahukanye uba washenye ariko njye ntabwo byambayeho ni ahantu nari nagiye yesu we iminsi myinshi warayo ni cyakoze njye ni ukuri wenda nk'iminsi myinshi uvuga uziga abari kureba ikiganiro baba bari bugushinje kubeshya banshinza sha hagira umuntu uzi muri komenti ambwire ngo njye ngo nararanye nawe
mana yanjye yaba mbesheye waraye iminsi nga umwe gusa cyakoze nyine nawe ufite umusheri wanjye najyaga ngenda urumva bwakwira kubera cyo giye byari mu masaha badufata kafyu nyine nyine nkavuga ati ese moto irajya kunca bibiri ahantu bakanshi igihumbi nzira iki ndi kuri she ukiryamye shiri wanjye ati ngwino shan ngwino mfumba ati kigamye hako yari shiri wanjye nawe urabyumva nta binaze ndinge ariko noneho nago byabaga kabiri wamaraga iminsi ngaya sha ni rimwe nararaga ukajya mu gitondo hari ibintu byaraye bindyo mita ngenda akambwiye se wabayeretse tugafata na breakfast woyawe ndagiye nyine mba numve iyo naraye ahantu mfite nk'isoni zo gutunguka mu rugo ukuntu yimba mvuga nibaza se ibaza ko ngira isoni nkazigirira n'umukozi wanjye Yakagenye. Ye, kabase uyu mukozi none arabati mabusharaye. Ariko kukubaza ngo wabagahe. Oya ntabyo yambaza ntese ugarashinzwe. Mani aba yaraje gukorera amafaranga mba nzamuhemba ibyo ntabwo babimureba. Ariko just nashaka kukwereka uburemere bw'isoni ngiriye naraye ahantu. Yes, ibaze ko ntinya n'umukozi. Wanje nishyurira. Kibaza ari bubaze tsuma bujaraye. Yes, n'icyinsi ngira amagasoni kuno so byose. Wowe ugira amagasoni aka ntasomize. Haso ninzugira. Vende sinzaje kugutangamo umugabo. Chavide urance. Eh, n'urese uri kumbwira ngo je sinzi kugira isoni. Izo soni ugira ni izi. Vidurance. Buretse gato. Sa? Ara no kumbwira. Vinza. Umenera umuceri se je muri. Kuno mbekera ko nkwa byeri kandi nazimwa abantu bazagukubisa. Yes, ni mishu twari cikirimo kuganira ariko tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu mwumvise byinshi atubwiye ati Jyewe rwose ntabwo ndarara ku muhungu inshuro ebyiri ati rwose mparara rimwe bugacya nigendera namwe ndabasuhuje ndanabakomeje abakobwa mujya ku basore mukararayo rimwe kabiri gatatu kane uriyo ukabeshya iwanyu uko wagiye mu gisenyi cyangwa uri mu ntara bamwe bavuga ko bari ni Bugande kandi baryamye mu biryogo cyangwa baryamye hano Kakiru cyangwa igikondo abo barahari ntabwo bizi ko biko bajya babikora ibyo byitwa gushaka ugasenya niko tujye ko tubyitwa washatse ugasenya niyo mpamvu nakubwiye ngo warashe Niyo mpamvu nagukibaze gusenya nize urundi rugo uzajyamo kutazasenya. Aha, namwe abajya basenya ingo gutyo ndabakomeje kandi mbabwira ni mwihane iyo ngeso. Mishu, mbere yuko tujya ku musozo w'ikiganiro cyacu, mbere na mbere hari abantu bagiye bagukunda. Hano mu kiganiro cyacu baragukunda, baravuga bati Mishu uzamutuzanire. Ababwira ni nzamuzana. Guys, abantu mukunda kunsaba nomero z'abakobwa dukora ibiganiro, ndagira mbibasubiriremo yenda nicaranye na Mishu. Nta burenganzira mba mfite bwo gutanga nomero za telefoni z'umuntu twakoranye ikiganiro. Ntabwo ncuruza abantu, sincuruza abakobwa, mba ndi muri interview turi kuryoshya kugira ngo tubashimishe, tubaganirize, museke, stress zirangire. Ariko mujye mutegereza ninza namuzanye mu kiganiro nkamusaba uburenganzira bwo kuba napininga nomero ye cyangwa se we ubwe akayivugira mu kiganiro ni umuntu mukuru mujye muzifatiraho ngaho jyewe rwose mbibasubiriyemo niba ari n'imitego muba muntega ansa mbaha murazizi murazibona so ako nakara agaciyemo hari abambwiye ko bagukunda baba hanze bavuga ngo Nzaba gusabire nomero za telefoni ngo baragukunda ndababwira nti umunsi namugaruye mu kiganiro nzabimubaza turi kumwe nabyemera azazivugire noneho nawe si umwana uzakubwira ubusa nawe uzamusubiza ubundi ubwo urabyumva uti Chavi rero ubundi hari ukuntu umuntu avuga nimero mu kiganiro ukayivuga wenda urugero urashaka abantu wenda bagira amafilime baje baba baguhamagara icyo ariko kintu wenda nk'icyo cyangwa se ufite ikindi kintu amafilime hari igihe kubona akaba yanagukenera none cyane ko ngende n'umunyamwuga byadanje nzikinana neza ariko ya kuba mvuga ngo zikina neza ntawe utikina ntabwo ndi kwikina ariko nkurikiza comment oya nkurikiza na comment abantu bashira kuri filime zo nakimye cyase ama comedy nsigaye nyina ndibona babwira abantu muzanya muyasanga ahantu hose nyina ubu ngo muri no misi ndi gukorera ndahababwira yego okay
ariko rero y'umuntu nkanje kamem ntago ntago ndiyingegera uyu igikobwa cyiza ntago ndumukobwa avuze ko atari yes no kuri bande banyitegereze ntago ndumukobwa wafa guhamagara ngumva ngo ngwino ngo dusanye ngufite ibihumbi 10 eh kwa nini nje mbigurisha se Haru umuntu rwose nimbi nimero arayikuye hehe numvisha nanambira ngo viding ibiki ari kuntesha avuga je wese Haru kuntu yanesheje umutwe wa wundi nahaye nimero turi kumwe nawe mani yanesheje umutwe uri amuntu birangira mburotse nimero ye murabyumva n'ibyo navuga iyo nje unesheje umutwe mitamburoka nimero yawe uri kunzana ibintu wajya ngo n'umwana w'imyaka 15 uri kubwira nje ndi machua ubwenge ndi umuntu ndi numuntu uzi n'ibyo mba ndimo ndi numuntu ushaka iterambere ryanjye ariko namwe mwabagabo mwenduza ari mwemo nazifata mutereta nabi mujye mufata guys reka mba menere umuce mujye mufata nomero ya telefone mbere yo kuvuga urugambo rwinshi banzuremera umuntu ure numuremera rimwe kabi ibyo ushaka kuvuga zabikwibwirira guys mujye sasa mujye muva mu bintu byo gushaka oya ngiye mbabwiza kuri da mwe muraho murimo muri toratoza bamwe uhamagaye nkamisho ngo uramubeshye ngo urashaka kumushira muri filime kandi urashaka guha kukimara amafaranga amugani wa yakamwana noneho utangiye guca hirya no hino niyo mpamvu misho umubwiye ni misho banze sobanure kuri icyo kintu murumva yarari mabyivugira avide ndashima abantu tujya dukorana mu mamuvi yego sha njya abantu dukorana sinzi uko numeze ariko mu byukuri ntaga ibyo bintu bapfa kubimbwira uko biboneye ngo bikinge bikimo ya ndagenda kuko bazi yuko njye nkunda akazi kanje ndi numuntu ufite talent yiwe ntago ajya babimenyereramo turagenda nkakora bakanyishura nataha yego ibyo unabimbwiye nahita ntekereza yuko niyo filime yashobora no kuyivamo manirega ntago umuntu mukorana ya kukorera ibyo bintu ngo muzakomeze mujye mukorana neza burya hazamo twatuntu uri mu kazi wakishe wigize nabi ngo nuko mwararanye urumva rero mani mu kazi kose sureba mu kazi kose umuntu akora abafite kugira ukuntu yitwara tu iyo wizanyemo ibintu bya hasi boro biba byarangiye umva diri bayarangiye uba wishaka zimana nje n'ikindi genza abana boss ready ntago nzi geranza namu tuntu nkutwo ngutwo wapi ibyo bikorera hanze behind ya kazi apana okay ikindi nje nimero yanjye nubundi ndi buyivuge iyo ntari buyivuge nyine ubizi ko nabyanze ahubwo ntago nabyanze ndayivuga urayivuga ariko umuntu wese uzanza naho ibintu byo kumbwira ubusa nta kintu kizima wowe uhereza amafaranga mpereza amafaranga mbere y'uko uvuga password mvuze yes wowe eregura nanze wowe nabyo n'ubwo ujye unyiyemera enda nakoze abesha urumva umuntu mbere y'uko ukumva ubanze uzi ijambo rigeretse kuri ayo mafaranga ukuntu umuntu aryumva ndabibabwiye nibwo burozi bwa mbere iyo umuntu akubwiye ariko mva ngo biti uhita wikiriza vuba hi uhita uvuga hi okay ako umuntu arakuziye ahura guya amagambo uza amagambo tuba twarumvisha hera mu myaka urugero nka 13 4-5 njyewe abagabo bakubwira yesu wanjye numvisha amagambo we nzakujyana mu ndege nzagutuza mu kwezi nzagutuza mu nyenyeri inzu ubamo inzu ntabwo uzigera ukodesha muri Kigali ndakubakira inzu byose warabibwiwe cyangwa ntabwo nzi ko nzigera mba mu nzu y'ubukode cyangwa nari nzi ko ninayibamo nzaba mfite abantu nyine bayinyishyurira ntigore ariko shaho barabeshya none nagira ngo abantu babwire ibigambo abantu barabihaza usibye nanjye ibigambo tokative ibikorwa just wekora just agafaranga umuntu abona ka message ngo you have received cyangwa abone ka word limit ibyo byose none ubona ibyo uvuga ariko n'umuntu wabanje kumubwira icyo umubwira ibaze noneho umuntu ukuzanaho urugambo wenda urugero wenda ufitanye ibibazo narandiro dari hafi kugusohora mu atangiye kukubwira ibya mama wararara ni gute ibyo bigambo nazabyumva koko
Ayo magambo uri kumbwira nzayumva ne koko. Ariko yenda tutarasoza reka dushiremo nakandi kantu gatoya. Kameze nka close kugira ngo dusoze. Wowe uhamagaye Mishu ngo ngwino tujye gusangira. Muhatsinze ibihumbi 50. Murariye muranyoye naho ngaho muri murayapfushije ubusa. Kuki utabaza Mishu ngo ko mfite dufaranga duke ukamuhamo 25 nawe ugasigara na 25 utayasembaguye. Ako kantu ntibakunda kubikora akakugurira ibyunywa n'ibyuri ariko ntaguhiba amafaranga. Ibyo bintu n'ubizi? Eh gogo cyane uri David. Nakubwiye ngo umuntu imyaka babaye ukuntu ibinganuko ariko kose ushaka ufite na 20 ubuze ibintu byinshi. Byinshi. Iyi si mani, iyi si iragendeka gukaranga ikakwigisha. Yamara kugumukije nibwo utangira kureba fresh. Ugahumuka. Reba, umutipe arakuziye ati dusohoke. Ukagenda uzi ko njye icyo kintu nigize no kukigerageza, mbwira umutipe ndamubwira ati rero ziranga ko ushaka kugura zihorere. Njye mfite ikibazo. Nibyo navugaga. Ninjye wabimwibwiriye kuko njye nago sinyaca ku ruhande. Ambwira ati rero nshuti yanjye mfite ikibazo. Aya mafaranga ushaka ko tusesagurira hano, reka tuyihorere. Njye uze kuyama. Uze kuyama. Twe tugiye just kuganira. Nyine mutamuganira rero urabizi turi inshuti nta kintu nguhisha. Rero aya mafaranga kugira inkoko ibiki ngere mu rugo n'igibishyimbo bidafite wenda n'amavuta bikaranga. Reka tubireke. Tubireke wowe ungurire utuntu turaho nawe dusangire just duciringe tugende. Uze kuyama. Uzi ukuntu byagenze. Nubone ntibyamubujije kumereza ati iki. Singuko nibyo nanjye narinde kuvuga batepe bo bonabo nahago nzitu baterwa se rero si wamya nicyo bashaka nabo ntago banakiza ari kurebye barakize babishakira hasi hazabamarira iki barishima ni bizabamarira iki se ni enjoy umutipe ugasanga ari harari kurata ngo kiriya kibebe ngo narakiriye ngo kiriya ngo narakiriye none neza nimba arakiriye hari nabihamagara batarije babona no munsi y'umuntu je hariho nabajya banambeshyera ugasanga muri comment za movie ni bice nguyu ngo duri cyaki baby we narakiriye arije ahubwo sarananze turanaziranye cyangwa babona ubereye ubugaba ngayo nguko aha deka tujye ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiranye na Mishu inomero rero urazibaha nzazi bihere bimeze bite usukuno bimeze zitanze hano bagutesha umuntu mani banesha umuntu ubu ni ukuvuga ngo jumaye uburenganzira uzaza inbox yanjye cyangwa akayazi nsaba nzazimuhe uzazimuhe okay ariko nawe nzabanza nkubaze ujyumbaze urabizi ngenda ni complete ndabizi ugira amakode ndabizi ngira code ibintu byo abantu baraho ngango barimo baranya kanimero nimero yanjye iyo biba nimero yanjye shaka kuyitanga ahantu hose nayo kuzanya nyishira no kubyaka n'ahandi hose ngavuga mujye muyisoma hana je nimero yanjye iri personal nyiha umuntu nshaka yes kuko bimeze hano nyitanze rero banesha mu yandi magambo ni je manager ubwo mubimenye ngonda kwigwa iyo turi kumwe ngonda kuvuganira je manager ni nomero yawe ubwo mubyumve nomero ya Mishu nzayiha ngazanga byemera uwo nzaha inomero ni uwo nzakuba natse uburenganzira nzakuba ku burenganzira n'unyemerera nyemuhe Mishu vuga izo filime aho zibarizwa izo filime zawe ukinamo hanyuma tujye ku musozo w'ikiganiro kiza twagirana. Yes, okay. Sha vidi twanayavuze. Turayavuze. Kandi vidi naje imbere ya kamera numva ndi bored. Nta murare wa rufi. Si wabonaga ko nari muri. Wagira nge nabanje kugira ngo hari umuntu wararanye nawe akwima amafaranga y'itike. Ni kuge nari niko nabibonaga nuko natinye kuri. Aga vidi. Ne, sha vidi. Ubwo ibyo nabyo tujya kwivuga twatinda katubireke reka mbibwire mu butaha mbibwire video turi kumwe ibigambo tuvugana byari byinshi cyane ariko nizere ko tuba twabashyuje mwishimye babishimye sha ndabizi so ama filime mujye kuri Muni Galaxy ubu niho turi gutwika kabisa Muni Galaxy Muni y'ukwezi Galaxy yes aho turi kuhatwika hakongotse aha rero hari filime turimo gukina nziza cyane ifite story ya danger kuri
Victory family rero naho turimo gukina aka movie keza cyane. Ko ni movie ariko kwa muni ni ama comedy meza cyane. Yes. Aho niho ndi kubareza. Ya yandi abanyeshuri. Cyangwa si. Eh, ni bamaze kujya ariko nawe uje ugira amatsiko unkurikirana. Kandi ubuvuzi zibaze. Ko unkurikirana kandi twiye. Yego. Eh, ndagiye gukanguka. Yeah. Ese ubundi nuta muri. Ariko reka tuzakore ka live ka Instagram nge nawe turimo twatwike twashumike. Mese wenda ase akose ko covid urankunda. Jewe ndagukunda. Ndagukunda. Ntanyikire soko arabeshe. Jewe ndagukunda. Wese wobimbaje nkagusubiza. Wese nakwanga. Umbani. Nakwanga ndagukunda. Umbani. Umba hana isa bijyana ngo mutamwanga mwakwanga. Cyame mvuri zagwe rimwe twa ari nkandi mugoroba nkubeshe ntingwe no dutaye. Eh nuko uzabona ko nako ngukunda. Ehe. Ntutekereze ngo ari ibindi zagukore. Eh. Keya umureti ya inzoga za zindunwa ho hafaho. Ese sinavuze ko nakishijwe ko covid waza. Ndavuga za zindi wemeye unwa. Eh za zindi. Aha. Inzoga ubundiraga ni rufuro. Eh je kubera namwe inzoga ibintu byote mugetse inzoga. Nyujumbabari. Inzoga ni rufuro. Ngayo ngo. Aha, misho. Tugire turasoje kiganiro. Chacho ariko basayiji baje bafrowing ariko bazivuge cyane twa Mishu Kate Mishu Kate niyo mazina ya umufrowing uri mu biki nokuje muze mu frowing umufrowing tuhatwike n'undi hash sibyo kandi ngo nzabatengo yego ikindi na TikTok nayo none turi mbere na mbere koko urahatwike ehe ngayo nguko guys je wansoje ikiganiro nakoranaga na Mishu ya namutumiye mwarimo muherutse ariko arahashumitse koko urahashumitse ikiganiro nakagaruka ndibaza uwiteka akomeze abampera umugisha abarebye mwese ndetse n'abakidukurikirana mwibuke subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV ndetse mukomeze no kureba filime za Mishu aha barizwa Mishu Imana iguhe umugisha kandi umugabo mubone ntukagiye wirara rata bye bye